ya maashara shabab, yemwe rubyiruko, yemwe basore, man istata'a minkumul ba'a, ugize ubushobozi bwo gushaka. Imbaraga n'ebyiri, ni imbaraga z'umubiri, kumva kushyuha, umubiri wari muzima, uryama ukipima, nyuma yo kuryama ubyuka ukisanga umubiri wawe usaba ngo shakisha umuntu muzajya murarana umuraza. Janallahi idha jaa la akharu law kuntum ta'lamun. Buri muntu afite igihe cyo gupfa, afite igihe ntarengwa cyo gupfa. Ubwisilamu ni ubwa rusange, ntabwo ari ubwawe, ntabwo ari ubwawe. Binakwigira umutware w'ijuru cyangwa umutware w'umuriro, wowe ntuzi uko uzajya no mu ijuru. Allahu a'lam biman ittaqa, Allah arabizi. Niba ari Allah ubizi, aratihanangiriza. Fala tuzaku anfusakum, nimuzashongore imitima yanyu, mwishongore mwikire ngo ni mwebwe. Allah huwa a'lam biman ittaqa. Iyi ni aya Qur'an. Allah ati huwa a'lam biman ittaqa. Allah ni uzi, Allah ni uzi. Intumwa y'Imana iti ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, muramenye n'ubugambo bw'ibinyoma no guhamya ibinyoma. Live mubibona mubizi ko muri guhamya ibinyoma. Ala wa qawlu zur, intumwa y'Imana ikomeza kuza abigishwa bayo, ala wa qawlu zur, muramenye nimwitandukane n'ikinyoma. Wa shahadatu zur, nimuzabe n'abatanga ubuhamya ku binyoma. Famazala yukariwa, yakomeje kuvuga ayo magambo yasubiramo, numva ko yavuze gusa itacece, yakomeje kuyasubiramo. Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Noneho rawu hadithi avuga ati ubwo intumwa y'Imana yakomeje kuvuga ayo magambo yasubiramo, hatta kulna, twese mu mitima twarahungabanye, turavuga tuti laitahu sakata, intumwa y'Imana iceceka ibyitubujije, ibyitwihanangije koko birakomeye, twabyumvishe. Yabaga ari icecetse twamaze kubyumva. Mu munsi y'itayimo yatsapinga, ibi biri mu rugero rwa bose, ntabwo ari iby'urubyiruko gusa. Bibaye ngombwa ko WhatsApp ikuririza mpaka igakora no mu ngo indoa z'abagabo, inyinshi zirimo kwangirika kubera WhatsApp. Mugabo agatsapinga indoa, akayibwira umugabo arimo kurya ifiriti, umugore ari ku ruhande ati sinshobora kurya, numva isesemi ingimezi ukuntu ndi kumva, kandi ari kayidakuna, ari ibitimbi byagore, ari kuri WhatsApp arimo arakubita inkoni. Sheri kuramo imyenda jya mu cyumba, kuri imyenda yose wifotora, ndashaka kureba. Umugabo akabura apeti y'ifiriti ya kabiri, inyama zigaza, njyana mu cyumba, ugaterura. Niyo kukubyara nturaterura, mama we nturaterura. Alhamdulillah rabbil alamin. Inna alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dinuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من هداه الله فهو المهتدي ومن يضلله فليس له وليا مرشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، خاتم النبيين، سيد الجن والبشر، إمام الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، من صلى عليه صلاة صلى الله عليها بها 10. اللهم صل وسلم عليه صلاة وتسليما دائما ومرارا على من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فأوصي نفسي أولا بما أقول ثم إياكم عباد الله
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها عباد الله، يقول صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صعد الخطيب المنبر فلا يتكلمن أحدهم، ومن تكلم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. عليكم السمع والطاعة لعلكم تفلحون. Banjeshimira Allah namwe ubuhamya bwisanzuyeko Allah ariwe mugenga wacu n'ibiriho byose. Bavandimwe Bayisilamu, nta yindi Imana ikwiriye icyubahiro cyo gusengwa no gusingizwa usibye Allah, we muremyi wacu n'ibidukikije byose twemera ko biri ku isi. Nta wabiremye ni Allah, samian hayyan basiran qadiran ala kulli shay'in. Allah ibi byose biriho kubw'ibambe rya Allah subhanahu wa ta'ala, uwashobora gukora ibyo ari byo byose tureba wihereyeho nawe twamusenga. Icyatuma tudasenga ibiremwa ni uko Allah subhanahu wa ta'ala ari ufitiye ubushobozi bwo kubishyiraho no kubikuraho. Bavandimwe, iherezo ryiza riri ku bakiranutsi. Umuruho n'akaga n'ibarura risebeje biri kuri ba bandi bigize akaga n'amashano ku isi, bakigira intakoreka, intabwirwa, intumva. Mu by'ukuri bazasanga ku munsi wa nyuma ari abanyagihombo kandi ari abanyagisebo. Uko muzaba muteye kose, Allah subhanahu wa ta'ala ashoboye guhinyura imigabo n'imigambi mibisha y'abagome cyangwa se y'abagambanyi cyangwa se y'abangirizi b'ubutaka. Amahoro n'imigisha bitambagire wo Allah subhanahu wa ta'ala yatoranyije, amugira umwarimu uzabungabunga imico myiza n'imyifatire myiza ndetse n'umuco mwiza hano mu buturo bw'isi, ndetse uzamwumvira azatsinda. Muhammadi wavutse mu rugo rwa Abdallah, we wayobotswe na bamwe mu muryango we, abandi barahakana. Imana yishimire abamuyobotse ku rutonde rw'abakiranutsi kuzageza ku munsi wa nyuma. Mboneyeho umwanya wo kwigira inama Abayisilamu, namwe mbagira inama ba bandi bagifite imitima yumva gutinya Allah no kumugandukira, kubera ko ufite ubushobozi bwo guhana ndetse afite ubushobozi bwo guhera. Nasaba Bilal umusigiti ko biriya birato by'Abayisilamu yabishyira ku bindi, n'abantu bagenda bomeka ibirato byabo ku marangi y'umusigiti. Si umuco mwiza, ni ukwangiriza benshi wo kigira mwiza. Ni nawo umuco w'abantu. Umuntu ashaka kwigira akagarara no kwigira mwiza ku bandi kandi atobera bagenzi be. Uyu ni umuco wa muntu. Umuco wa Kisilamu ni ukubanza kubaha ureba kugira ngo akubahe, ugakunda ureba kugira ngo agukunde. Iterabwoba ntabwo ryubahisha umuntu nk'Abasilamu, nta nubwo ritinyisha umuntu, keretse abacanshuro. Keretse abacanshuro Allah azimakaza umuco wa Qur'an, azandagaza uwandagaza umuco wa Qur'an. Muri kutuba yacu twagombye gukomeza ku masomo twaganiriye ubushize. Twari twabonye n'umuvandimwe Sheikh Imam wa Masjid Fatha yagombye gutanga ino kutuba, nuko tubonanye gusa bitunguranye, ariko muri takrima wa tafdila lil'ilm yagombye gutanga iyo kutuba. Inshallah amusaba ko kw'ijuru itaha Allah dushoboje azaze atange ino somo ijuma izakurikira billahi tabaraka wa ta'ala. Iyo twari kuba twabonanye mbere, ni ukuvuga ngo uyu munsi yagombye kuyobora. Amasomo twagombye gushingiraho bitewe n'amasomo yihuta
ndasaba bazanye ibirato byabo ko babyinjiza aho ibindi biri hano, kandi ntihagire womeka ibirato byo ku irangi ry'abayisilamu. Wenda uhesha agaciro inkweto zawe usebya aho abayisilamu bahurira. Kutuba yacu kuri uyu munsi reka twigire ishingire kuri aya ya 21 ni sura ya 30. Allah yitiriye Abaroma. Abaromani bigeze kuba empire, n'ubwishongozi bwabo no kwiyemera kwabo Allah arabamanura. N'abandi bazakurikira Allah ati ni itegeko n'igihango, kadhalika naf'alu bil mujrimina. Abazashaka kwigira akagarara bose Allah azagenda bamanura gutyo uzageza umunsi w'Imana. Mwumvane amagambo ubwuzu n'umutima ukeye, inzigo za kinyarwanda zijye ku ruhande, hajyemo umuco wa Kisilamu, kubera ko intumwa y'Imana niko yabigenje. Abayisilamu barasangira bajya inama, inzigo za cyarabu bazishira ku ruhande, baba bavandimwe kubera gusomerwa Qur'ani. Twe turasomerwa Qur'ani tukarushaho kuba abagome, tukarushaho kuba abangirizi kubera ubunyarwanda bwinshi mu mitima yacu. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitani rajim. Aya yacu shingiro Allah subhanahu wa ta'ala yahishuriye intumwa Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun. No mu bimenyetso byo kubaho kwa Allah suko turona izuba, suko tubona inyamaswa, suko tubona ibidukikije, suko dutanga ubuhamya bwa shahada, ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala ati kubaho kwe tuzabyemezwa n'iki? Nuko yaturemye twebwe bwa mbere abagabo, ubwa kabiri arema gore, arangije aratubwira ati nabaremeye gore yemwe gabo. Ntabwo gore yaremewe gabo, oya, gabo yaremewe gore. Iyi ni hikma Qur'an, kugira ngo buri mugabo wese yumve ko ari mas'ul kubizangirika byose, ushingiye ku rwango rwawe, ushingiye ku mushinya wawe, ushingiye ku gaciro kawe, ushingiye kuri imani yawe, ushingiye ku mitungo yawe, ushingiye ku muryango wawe, icyo uri cyo cyose. Umunsi umwe final, wallahi ntawe uzaba bahagaze hejuru umurambo we, ntawe ubizi. Yabaga buri muntu yatekereza kuri iki, kwigira akagarara byagombye kuba bike no kuva mu mitima y'abantu. Uzasarirwa nande? Muwuhe mudugudu cyangwa muwuhe murenge? Bizaba ari sangahe? Allahu a'lam. Waislamu buri wese afite umusada kuri mugenzi we, amaso yidushuka kandi izuba riri kwaka, izuba ritanga ibisubizo. Karuna yigiza kaga Allah subhanahu wa ta'ala acana izuba rimwe. Abifuzaga kumera nkawe baravuga bati iyo tumera nkuriya. Isi nonaha iri kwangirika, yangijwe n'abantu. Qur'an imaze guta agaciro kubera abantu. Intumwa y'Imana yo nta mwanya igifite. Abantu bafite intumwa y'Imana ku minwa, mu mitima no mu bikorwa nta ntumwa y'Imana irimo. Allah ari ku minwa y'abantu, mu mitima y'abantu Allah subhanahu wa ta'ala nta urimo. Wa min ayatihi, Allah subhanahu wa ta'ala ati mukubaho kwe an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, nuko yaturemeye gore ayikomoye kuri kamere ya gabo.
yaturemeye gore ayikomoye kuri twebwe. Nta mugabo urongorwa, umugabo ararongora. Nta mugabo ushakwa, umugabo arashaka. Nta mugabo ukobwa, hakobwa gore. Niyo mpamvu Allah yavuze ko yaturemeye gore, kandi aturemera gore kuri izi mpamvu. Iya mbere, litaskunu ilaiha, mubone ituze. Mubone ituze. Uwaburiye ituze ku rushako rwe ntabwo wayibonera mu musigiti, ntiyayibonera mu nzira, ntiyayibonera mu modoka, ntiyayibonera muri ofisi. Ni ukuvuga ngo umutima uhora wahabye yarindagiye, n'abandi bakabura umutekano kuko wawubuze. Allah subhanahu wa ta'ala huwa asdaqul qailina, niwe munyakuri mu mivugire no mu bavuga. Allah niwe munyakuri, amagambo ya Allah niyo y'ukuri, yubaka uwo ari we wese woroshe mu mutima, ntabwo yubaka ingare. Allah ntabwo amagambo ye yubaka ingare, yubaka boroshe mu mitima yabo. Litaskunu ilaiha, kugira ngo mugire ituze kuri urwo rushako. Ntabwo uzaraza umugore wawe inkera, ntabwo uzatesha umugore wawe agaciro umenya ko umuturanyi, cyangwa umenya ko umuhisi, cyangwa umenya ko umugenzi. Abadan. Ntabwo uzaburabuza umwana wabyaye wishimira umwana w'umuturanyi, cyangwa umuhisi, cyangwa umugenzi. Uzaba ubikura kuri nde? Uzaba ubyigana kuri nde? Hadha huwa al-Islam. Ubu nibwo bw'Islamu buvugwa imitima igahungabana, igakorogoshoka, kubera ko abantu babuze idini babona ubuzima, kuko abantu babuze ubuzima babona imiryango, kuko babuze imiryango babona ibyubahiro. Allah subhanahu wa ta'ala agenda atandukanya marahil mu byiza no mu bibi, kugira ngo abagome azabafate mbiri, n'abakiranutsi azabashira hera. Litaskunu ilaiha, kugira ngo tubone ituze kuri abo bafasha tuzajya gushaka. Intumwa y'Imana yabigeretseho iriya jambo, ya maashara shabab, yemwe rubyiruko, yemwe basore, man istata'a minkumul ba'a, ugize ubushobozi bwo gushaka. Imbaraga n'ebyiri, ni imbaraga z'umubiri, kumva kushyuha, umubiri wari muzima, uryama ukipima, nyuma yo kuryama ubyuka ukisanga umubiri wawe usaba ngo shakisha umuntu muzajya murarana umuraza. Imbaraga za kabiri ni ubushobozi bwo gushakisha, ni imitungo, ni riziki, kuba warya ibiryo byaguhaza n'uwo muraza wawe, kuba wagura umwambaro umwe ukagura n'umuraza wawe, kuba waganira ukishima ukaganiza n'umuraza wawe. Izi nizo mbaraga Islamu yadushiriye ahagaragara. Litaskunu ilaiha, kugira ngo tugire ituze kuri urwo rushako mw'abasilamu. Mwumva uko Allah yatangiye, wa min ayatihi, mu kubaho kwa Allah nuko yaduteguriye gore, kugira ngo tuyigireho umutekano, kugira ngo tuyituzeho. Litaskunu ilaiha, ntabwo ari kugira tujyane mu bukwe, ntabwo ari ukugira ngo twirirwe mu ntonganya, ntabwo ari ukugira ngo bivuge ngo ufite umugore mwiza, bivuge ngo ufite umuryango mwiza. Oya, ni sakanani, ituze. Iri tuze rero muri iyi myaka turimo bimaze gutakazwa na byinshi. Hari n'urubanza ubu ruhari, umugabo yapfushije umugore, umugore ajyanwa ku bipimo, apfa sinari impari, no ku bipimo sinari impari. Aba n'abafite bakora su ibana, gutekereza nabi no gupima nabi kubera imitima mibi. Walmu'minuna, n'abemera bakoresha zonna iri nziza kuri bagenzi babo. Iyi ni dalili y'abantu bo mu ijuru.
umugore arapfuye, umugabo we ni umwishe, nta wundi umwishe. bivuga ngo turimo turagenda dutatira igihango cya ajali. inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. buri muntu afite igihe cyo gupfa, afite igihe ntarengwa cyo gupfa. Kanumba uri ukina filime Epta, yari ari n'umukobwa mu nzu arapfa. Kesi iraza ngo umukobwa niwe wamwishe kandi muto kuri we. Barakurikirana bavuga ati mwibeshere umukobwa, umuntu yaguye yishwe n'imisi. Abaganga barapima basanga ibyo kurya bye n'ibyo kwambara bye n'ibitotsi bye n'amagambo ye n'ubwigomeke bwe n'umutima we mwiza byose byararangiye. icyo yarasigaje ni ukujya imbere y'ibaro. abantu barakorana. hari abapfuye mu Rwanda hano i Kigali, wallahi hari abagore bagiye muri koma. Kanumba hasi Kanumba hasi. Ambulance zatundaga abagore zijyana kwa muganga, harimo n'abagore b'abavuga butumwa. uko Kanumba atabaho. Njye nawe tuhagaze none wango nibyo ni umukobwa wamwishe. ubuzimuye Qur'ani ikwandikira ikiboko 80, 1 2 3 4 5 7 80 papa. koko nta bashayidi batatu baherekeza amagambo yawe, ugomba guhana. leta zirakurikira basanga urwo rubanza nta shingiro rufite. umukobwa aravuga akomeza ubuzima bwawe. ejo bundi haciyemo iminsi, ikiriyo cyarangiye, umusibo ejo nibwo ikiriyo cyarangiye. umugabo w'umwisilamu, umugore w'umwisilamu, imiryango ibiri y'abayisilamu, abatabaye b'abayisilamu n'abatari abayisilamu. amajwi aganje n'ay'abayisilamu. amawaida icyarabu cyinshi, Qur'ani nyinshi. abagize ibyago babura amawaida. umugabo wapfushije abura amawaida. abashinzwe gutekanisha abantu babura amawaida. leta baritegura amawaida meza kuvuga ngo muhagarike kino kiye. iyi ni haibu, iyi ni igisebo ku bayisilamu cyane b'abamenyi bacu. ni haibu. ikiriyo cy'umwisilamu kimara iminsi 3. ikiriyo cya kabiri cy'umwisilamu kimara iminsi 130. n'ibyo byiciro bibiri by'ibiri. umugabo wapfushije amara iminsi 3 ari mu mubabaro n'agahinda anasabira mugenzi we. umugore wapfakaye amara iyo minsi 3, yarangira kongera iminsi 127, bigahwana n'amezi 4 n'iminsi 10 yifashe. kuba rero polisi yahagarara igasesa icyo kiriyo nta kishingiye abashehe barimo gusoma Qur'ani. iyo Qur'ani yasomwaga ntabwo ari ya Allah, basomaga hadithi, ntabwo ari hadithi z'intumwa y'Imana. fa innaha imtithalati, ahubwo ni urugero rwa Qur'ani cyangwa rwa ahadithi byasomwaga kubera abantu bagaragare ngo nabo bavuze, aribyo biza kubera ari lillah, ikumvikana bwa mbere. amawaida yagombye kujya kubasigaye. we mwana ngwino, mugabo ngwino, sobukwe ngwino, nyirabukwe ngwino, mwicare hano. amashayidi muze mwicare hano. mugore ari kwa muganga ashobora kugwayo, ashobora gutaha. kimwe muri byo, ashobora kugwayo, ashobora gutaha. nagwayo turabigenza gute? navayo turabigenza gute? hadithi zigasomwa, aya zigasomwa, imitima ikabungabungwa. niko abemera bahagaze. mw'abasilamu tuvana ubunyarwanda mu bwisilamu, cyangwa ushaka kugira ubwisilamu nk'ubwawe. ubwisilamu ni ubwa rusange, ntabwo ari ubwawe.
binakwigira umutware w'ijuru cyangwa umutware w'umuriro, wowe ntuzi uko uzajya no mu ijuru. Allahu alam biman ittaka, Allah arabizi. Niba ari Allah ubizi aratwihanangiriza, fala tuzaku anfusakum, nimuzashongore imitima yanyu, mwishongore mwicire ngo ni mwebwe. Allah huwa alam biman ittaka. Iyi ni aya Qur'an. Allah ati huwa alam biman ittaka, Allah ni uzi man ittaka, ni ufite gutinya Allah. Koko takwa si ubuganwa, si imyambaro, atakwa hauna. Gutinya Allah biba mu mbere, nta muca Mungu, nta mugandukira Allah uzarangwa na kibri. Ibi ni kashe intumwa y'Imana yavuze tuzajya mu ijuru. Kibri mithqalatu habatu min al-kibri. Iyi ni hadithi sahihi intumwa y'Imana sarihan. Kibri wasinda gumutuka akaza kwa la ilaha illallah, yewe reka numva mawaidha, agapfa fil janna. Na mawaidha yawe n'imyambari yawe n'imiryango yawe n'imitungo yawe, kuzuhu fagulu, mutere iryo shano mujugunye mu rutazi. Allah arabishoboye. Nje namwe turasaba kwigorora mu abasiramu, ntabwo dusabwa kwishongora, turasabwa kwigorora. Leta ifata icyemezo cyo gusesa ikiro, abashe bari kuri za mikoro batanga aya na hadithi. Njira bamwe mu bayisilamu twari twicaranye mu majwi ko bari mu kubyumva, babyumve nti iki kiriyo gihagarikijwe na polisi, abantu bari gutanga no mawaidha gutya, twaba duhetse aibu n'umuruho w'igisebo fi dunya wal akhirah. Inama y'abasaza yagiye guteranira mu cyumba ngo birukane ikiyoko, abapolisi babyati nta kiriyo gihari. Ariko alhamdulillah bagaruka ururimi ruremereye kuri kukibuza bidashoka kirangiza iminsi. Umugabo yishe umugore ni wari uhari. Ibyo ni ubujajwa. Ibintu bayisilamu, wewe wikwanga umuntu ugenda umusebya, umuvugira ibyo utazi, ni wari uhari. wala taqul ma laysa laka bihi ilmun. Ibyo udafite umenye Allah ati ceceka. Intumwa y'Imana iti ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, muramenye n'ubugambo bw'ibinyoma no guhamya ibinyoma. Live mubibona mubizi uko muri guhamya ibinyoma. Ala wa qawlu zur. Intumwa y'Imana ikomeza kubuza abigishwa bayo, ala wa qawlu zur, muramenye nimwitandukane n'ikinyoma. Wa shahadatu zur, nimuzabe n'abatanga ubuhamya ku binyoma. Famazala yukariwa, yakomeje kuvuga ayo magambo yasubiramo, numva ko yavuze gusa itaceceka, yakomeje kuyasubiramo. Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Noneho rawi hadithi aravuga ati ubwo intumwa y'Imana yakomeje kuvuga ayo magambo yasubiramo, hatta kulna, twese mu mitima yacu twarahungabanye, turavuga tuti laitahu sakata, y'intumwa y'Imana iceceka ibyitubujije, ibyitwihanangije koko birakomeye, twabyumvishe. Yabagari icecetse twamaze kubyumva. None iby'intumwa y'Imana yagitubuza byose nibyo bituranga mu abasiramu. Kuba Ibilisi yaragaze ku maguru abiri, abwira Musa ati iyaka wal ghadab, uramenye no kurakara. Hari umuntu urakara inzu akayisenya, akarakara inzu akayitwika, ubuze uko abikora agahita ajya kubyuma hariya kuri Nyabarongo akijugunya. Ariko ubishoboye n'abana akica kubera umujinya. Ibilisi abwira Musa ati iyo urebana n'umugore haje umujinya, nje nicara mu maso y'umugore, nicara no mu kanwa k'umugore, nkabungabunga mu maraso yawe, nkajya nipasa hakurya no hakuno. Ndabigusabye. Yabigirwaga na Ibilisi la'in. Twese lanatullah alayhi. Wowe inama nziza wagiriye umaniyi. Intumwa y'Imana ibwira abasahaba, muramenye n'amagambo y'ibinyoma no gutanga ubuhamya
mwabasiramu ikinyoma ntabwo kivaho niba gikoze ku muntu fi dunya wal akhirah Allah azatanga ubushobozi kuri wa wundi. Is'alu ya rabbi lima zalamani, mubazuyu zalim kukiyambuguje none okototera icyubahiro cy'umuntu. Aya magambo aba magambo yinjira mu mutima, ntaba magambo yo kumadusha cyangwa ku munwa cyangwa ubwenge bwe bukubye ntuyakira ari kuvuga iki. Ndi kuvuga Allah, ndi kuvuga Allah, niwe ndi kuvuga. Umugabo baramutwara bati kugira ngo atabone ikintu gunda arafungwa, abandi basigara mu kiriyo. Ninde uri busoza ikiriyo? Turahana inde? Ibyo byose ni ibibazo. Allah subhanahu wa ta'ala ati litaskunu ilaiha, kugira ngo mugire ituze kuri abo bagore. Cyakabiri, wajala bainakum mawaddata, ashira urukundo rwihariye hagati yawe n'umugore wawe. Urukundo rwirahiriye hagati yawe n'umugore wawe. Hari ibyo we n'umugore mugomba kuvugana utavugana na mama ukubyara. Nyoko ntacyo ngo iki, ntacyo wamuhingukiriza mu biganiro ukabiganira n'umugore wawe. Kuba utagira inama n'umugore wawe, kuba nta mabango ajyana n'umugore wawe, ni ukuri shitani mundi minal jinnati wan nas. Rasul afite ibyo yaganiraga n'abafasha be, kubera kuganiriza abagore be Allah subhanahu wa ta'ala abaha uburenganzira bwo kwigisha ubw'Islamu. Abagabo bazajya bagira ibibazo cy'abagore batabonanye n'intumwa y'Imana, baje bajya mu rugo rw'intumwa y'Imana basobanuze kubafasha bigisha ubw'Islamu. Yo ni ruhusa mu rugo rw'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inyongezo Allah subhanahu wa ta'ala ati wa rahma, ni mpuhwe. Izo mpuhwe abamenyi bagaragaje ko ari urubyaro. Reka ducikirize hano khutba yacu ya mbere. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani Allahu wa iyyakum bi dhikril hakim wa jalana Allah minal ladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. أقول ما تسمعون استغفر ربكم إنه كان. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على مبعوث إلى الناس كافة ورحمة للعالمين الذي لا نبي بعد، سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. وبعد أيها عباد الله bavandimwe b'Islam, twongeye gushimira Allah bundi bwa kabiri ko nta wundi ufite ubushobozi bwo kuba yakora ibyo tubona byose. Iyi mvura yaguye kugwa kwayo turahungabana, ariko irahise. Amanywa ari bukomeza bare uko abara kose araza kubisikana n'ikigoroba. Ikigoroba kinjire muko kingana kose Allah aragisimbuza ijoro. Ibi byose nta wundi wabikora usibye Allah. Ndatanga ubuhamya nanemeza rubanda ko Allah ni ukwiye gusengwa no gusingizwa wenyine. Amahoro n'imigisha bye bikomeze bitambagire bisugire kumva intumwa Muhammad, we wahawe gusobanura abantu inkuru n'inzira yo gukiranuka hano ku isi no mu ijuru. Bavandimwe, nongeye kubagira inama, nanjye nigira inama turusho gutinya Allah no kumugandukira. Intumwa y'Imana iti khatibu nahagararano ku munsi wa gatanu kuri mimbari, abayisilamu uramenye ntimuzagira amagambo muvuga abisikana na imam jala jalalu sallallahu alaihi wasallam. Amina wa alaikum salam, icara neza mpakanya winjiye musigiti nta ijuru mfite. Amajwi yanyu ntabwo asabwa gusohoka ngo abisikane na hano kuri mimbari. Ikiriza amina ku giti cyawe nk'umuntu urimo gusara sunna
cyangwa w'umuntu urimo gusara ivuri, bari nako wikiriza jala jalalu sallallahu alaihi wasallam. Amina. Uko nguko Allah subhanahu wa ta'ala ati kwabaremeye gore kugira ngo mugire ituze. Iryo tuze ririhe bayisilamu? Rirahungabanishwa n'iki? Uyu munsi abashingirwa bari gushingirwa kubera amafoto, barashingiranwa kubera ubutunzi, barashingiranwa kubera urugambo, nawe bazavuge mu mateka ati nige nagize umugabo, ariko nta ushingirwa avuga ati inshallah mugenzi wanjye tuzabane anshingure mushingure. Kwese hano mu mitima yacu habaye igipimo kipima imitima, wasanga benshi barimo gusa nk'amasega mu mitima yacu, nta mbabazi, nta mpuhwe, nta rukundo na busa upimira uwo washatse. Noneho umugore bikaba ngombwa ko nawe areba ati iri shano tubana ya Rabbi, uyu ni wanteguriye ngo nzamumarishe, nzamumare ipfa, nzamumare agahinda, nzamuhe umurongo wo gutuza. Uru rugabo rwanjye rwankubise, uru rugabo ntabwo rungaburira. Hari n'abatinyuka mu bagore bafite imico mibi, akagira iriya mbwa ntacyo yamariye, igitenge akenyeye, igitambaro yambaye, ishati yambariyeho, ibirato yambaye n'imyenda imugize, byose yabikuye kuri iyo mbwa. Nibyo biri mu mpamvu zatuma umugabo atongera kubana n'uwo mugore mu buriri. Ariko abagabo b'inganzwa ingoma zose baraceze. Uyu mugabo yanciye ku muryango, ibi bikaboneka inshuro ebyiri. Hari umugore wanga ko famiye y'umugabo we yinjira mu nzu, akishimira ko famiye ye ariyo yinjira mu nzu. Musaza we yaza amaguru y'inkoko n'ibidari by'inkoko, sebukwe yaza bagashusha ibishimbo, bakazana n'ibijumba cyangwa imyumbati. Nyirabukwe yakwinjira agatangira guhuzagurika, akabura icyicaro kandi icyicaro gihari. Barari mwe n'abo bagore. Umugabo bitaba ku mugore ntuzajye wani, sinshaka nyoko, sinshaka mukuru wawe, sinshaka murumuna wawe, nanse sinshaka nande. Twanga uburenganzira mu ngo zacu bitewe n'abo tureba n'aho turi, ukagiye gufata ibyemezo nk'umugabo mu rugo rwawe. Ntabwo ibyemezo byose ijana ari ibyawe, mu ijana harimo ibyawe, ibindi ni ibya Qur'ani na hadithi. Bishyire mu mutwe, mu byemezo ijana harimo ibyawe, hakabamo n'ibya Qur'ani na hadithi. Byose ijana nubigira ibyawe, uzaseja umwana w'abandi, uzaburabuza umwana w'abandi, uzatesha umwana w'abandi agaciro. Iyo ni inzira. Inzira ya kabiri ni inama Masih Dajjal ingabo ze zateguye, kumva ko mu myaka y'ibihumbi 2005 uburenganzira bw'umugore budapimye neza, iminsi irabupima, irangije isanga ko umugabo yahohotera umugore we mu buriri. Uryamye n'umudamu wawe, bigeze aho icyo watangiye inkwano kije mu mutwe. Iwabo yararyaga, iwabo yarafite uburiri, iwabo yarafite icyumba, iwabo yarafite inshuti, iwabo yaraganiraga. Irisiki yaburaga ni umugabo. Nyamunsi na Antikristo bakavuga bati oya, niyo risiki igomba gupimwa. Umugabo upimirwa n'iminsi ni umukafiri. Umugabo upimirwa risiki y'umugore we n'iminsi ni umukafiri. Isaha iyo yose wishuti mwene data bukwe Mariamu nawe washashe, ni guteka, ariko uri guteka ibiryo byandese. Ntabwo ndahisha, utekera ni uguhamagara, ibyo uteka nibyo yahashe. Inzu uri gutekeramo niye, uburira kubaza nubwe, nawe uruwe. Jya gusasa
nurangiza unapima uburiri ko amashuka wayashashe neza, ubundi bakubaza amakuru. Nicyo Allah subhanahu wa ta'ala yatanze hagati y'umugabo n'umugore igihe imamu yafunga igitabo agasoma khutbatu nikah. Iyo liti ni umugore muvani wabo bashingiye baba mu Bubiligi bagiye kubana mu Buhinde, umugore ukamuvana igikongoro muri Nyamyumbati ukamwinjiza muri kaburimbo akicara muri Rava cyangwa muri Prado cyangwa muri Mercedes i Kigali, mukajya muri Serena Reception abantu bakavuza impundu, mwarangiza mugataha ari Nyamirambo muri apartment mukinja mu cyumba cyane ukavuti ejo rero tuzagenda tuje gutwikuro yewe ejo tuzagenda amatike booking itari ndege. Ntabwo akubaza ati tugiye, oya ntabwo akubaza ati tugiye, ariko murebe uburyo shetani ishuka abagore. Tugiye afite amashusho y'iriski, afite amashusho y'iriski, ntabaza amaze guhabwa ifunguro arijuse ngo cyamfashe ku ngufu abyaye gatanu, yaje ibere rihagaze none ibere ryarananiwe riragwa ngo nibwo umufashe ku ngufu. We akufashe ku ibere ryataye garanti y'ubusugi riba rigiye kuri garanti na garama y'ubukecuru, umugabo agufashe ku ngufu umubyariye gatanu kubera ikihe kirungo se special cyakugaragaye. Hari abagore bafite izo manza sakanani, Allah ati ituze hagati y'abagore ba. Kugira ngo tutizimba n'imvura yahise ijuma kidakomeza kuba ndende, nsoreze hano. Ikindi cyiciro ni icyiciro cyaje maskini, ntabwo kireba umwana, ntabwo kireba umusore, ntabwo kireba umugabo, ntabwo kireba umusore, no kuri gore ibyo bipimo byose. Ni icyaduka cya Facebook na WhatsApp kwijuma bibaye ngombwa ko hategurwa abapolisi musigiti tukicara kutubigatangira. Hari abakobwa bashira mu kuteri mu abakobwa kandi bazaba bambaye bwa tight bubapanye n'ubukinsi. Hari abigisha baje gusana, ari kumva amarege, ari kumva amarap, ari kumva rumba mu musigiti kutubiri miratano, ukabona aracyamye arakarutswa. Uno mukobwa afite imani sha kundi kinanda cya ibilisi kimugeza hano. Allah borohereze ababiri. Khutba irimo umusaza ageze mu myaka 55 cyangwa 60 yamaze ari kuri overtake, amaze overting ubusore, yadepashije ubusore. Intumwa y'Imana iti garanti y'umugabo muri umma ni 60, imyaka 60. Ubu nani 59 uri kubwidagadura 60 simukariya nkurura mfata mu musigita imora tsapinga. Ibi biri mu rugero rwa bose, ntabwo ari cy'urubyiruko gusa. Bibaye ngombwa ko WhatsApp ikuririza mpaka igakora no mu ngo indoa z'abagabo, inyinshi zirimo kwangirika kubera WhatsApp. Mugara tsapinga indoa akayibwira umugabo arimo kurya ifiriti, umugore ari ku ruhande ati sinshobora kurya ndumva isesemi indimezi ukuntu ndikumva, kandi ari kayidakuna ari ibitimbi byagore, ari kuri WhatsApp arimo arakubita ingo. Sheri kuramo imyenda bya mu cyumba, kure imyenda yose wifotore ndashaka kureba. Umugabo akabura petit firiti ya kabiri, inyama zigaza ngwino njyana mu cyumba ugaterura. Niyo kukubyara nturaterura, mama we nturaterura, mushike we gutera n'isesemi uketetana umugore n'ibiro byinshi by'ibyo wamugaburiye mpaka ku gitanda. Yarosa
ukicara wagenda ndikumva parufe yawe ihumura cyane gusohotse, agahita yurusura akifotora apare yari agagarara akohereza ari ubu hari indoa ziri mashakani, hari indoa zimanitse mu nkiko nonaha kubera Facebook hano Kigali. Icyanyuma, ejo bundi turi kwitegura kwinjira mu munsi mutagatifu wa Shetani Rajim, wimakaza musambane ku ngufu zanjye kandi musambane ku bushake bwanjye, kandi muhinyura amagambo yaba ariyo Qur'ani musoma, yaba ariyo Bibiliya muvuga, cyangwa bari binyamakuru, yaba ari abagira inama, mubyihorere mwese mwitegure. Ubu Facebook ziri tayari ku tariki 27 cyangwa 9 z'uku kwezi kwa kabiri, ngo ni umunsi wa Valente, umutagatifu Valente, Saint Valente. Ni ugiye kwimakaza umuco wo gukundana. Ntabwo ari umugabo ku mugabo, oya, ni umukobwa cyangwa umugore w'umugabo gukundana n'undi mugabo. Uburenganzira ni 24 hours. Umuntu aje gushimuta umugore w'umugabo, ntabwo ari uburenganzira bw'umugabo. Umugore bagiye kumukorera ibada, babikoze ku ngufu. Urukiko, uyu mucamanza Allah muhekesha inyonjo y'umuriro wa Jahannam. Uyu mushahidi n'uyu wajyanya ya makuru, n'uyu mugore we ati ajye ucirwa urubanza kubera avutse umugabo hakiye inkwano baguhaye wowe wa mugore we, ukemera guta inzu y'iwanyu ukajya mu nzu y'abandi, paka ukagorogoteshwa amahanga yose wirukanye inyuma y'umugabo. Umunsi umwe ukajya kufungura umwengo, ndamwemeye yewe, none ugiye kufungura uti ngo yamfashe ku ngufu mukecuru we, mukecuru agufashe ku ngufu. Allah muzabonana. Icyiza ni gukora tauba. Saint Valentin ntabwo yigisha urukundo, intumwa y'Imana nizi gukundana, yatwigishije gukunda no gukundwa no gukundana sallallahu alaihi wasallam. Saint Valentin rero Abayisilamu, umuntu wese uzayubahiriza, simvuze ngo kwambara, ambara icyo ushaka, ubyambare kuri niya yawe, nubyambare kuri niya ya Saint Valentin. Jya ushaka kuri niya yawe, nuhajye kuri niya Valentin. Ganira n'ushaka, ntimugane kubera umugisha wa Saint Valentin. N'abacumba umukobwa n'umuhungu, mwohereje misingi ya misingi barinde ya Saint Valentin nziza, iyo ndoa ni mwishingira izasenyukira mu rukiko kuko izaba ifite umugisha wa kiliziya. Hano dusoreje hutuba yacu. وقد أمر الله بأمر وثنى بالملائكة مسبية بقدسه وثلث بكم أيها البرية من جني وإنسي، فقال الله مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام من صلى علي صلاة صلى الله عليها بها عشرا. اللهم صل وسلم على من أرسلته رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين قضوا بالحق وبهم عدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والستة الباقون المبشرين بالجنة، وأنا معهم بإحسانك وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الحق وتقبل من تقبل نداء نبيك محمد. اللهم قنا شر الأشرار وشر الضالين وشر المنافقين وشر الحائنين وشر الحاسدين. اللهم انصرنا لا تنصر علينا، واحفظنا ما فيت به ذكرى، وانصرنا بما نصرت به رسلا إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قوموا إلى صلاتي أيها عباد الله.